Kurikira The Top 5 kuri Baza Dr Axel. Hanyuma rero Dogita, uyu munsi mu gice cyacu cya The Top 5 turagira ngo tukubaze ku bahanzikazi nyarwanda ubona barenze, bakaze, batinyitse ndetse bakunzwe cyane. Ubwo byose urabifatanyiriza hamwe, utubwire batanu bakaze barenze wowe ubona. Twagiye. Murakoze cyane rwose, murakoze. Umuziki nyarwanda umaze gutera imbere ku buryo bugaragara. Noneho ugereranyije n'ibihe bya kera, ubu ngubu abadamu ndetse n'abakobwa, igitsina gore muri rusange, barimo bitabira kandi barimo nyine babikora neza ku buryo bugaragara. Rero nkurikije ukuntu bimeze n'uburyo byifashe muri ino minsi, ku mwanya wa gatanu nahashyira uwo bise Bwiza, Bwiza Emerance. Ku mwanya wa kane nkashyira uwo bita Aline Sano. Ku mwanya wa gatatu nkashyira Ariel Wayz. Ku mwanya wa kabiri nkashyira Marina Deborah. Ku mwanya wa mbere nkashyira Butera Knowless aka Mama Inzoha. Murakoze cyane. Ngayo nguko rero uko Dr Axel abitubwiye. Ese nawe urabyumva kimwe na Dr Axel, cyangwa urabona hari umuntu ushobora kuba yazamurwa cyangwa agasubizwa inyuma, cyangwa hari utaje muri batanu ba mbere wari ukwiye kuzamo? Tubwire muri comment uko ubyumva. Ciao.